zina yanjye nitwa Sheila Mugabe. Mfite imyaka 19 y'amavuko. Nkamagara ari intara y'Iburasirazuba. Ubwo naranje amashuri yanjye yisumbuye muri 2019. Nkaba ndi guhatanira ikamba rya Miss Rwanda. Ku mashuri muri Primed nize Kigali Parent School. Muri O-Level niga Mary Hill Girls School. Muri A-Level niga Blue Lakes International School. Nize Biology, Chemistry and Geography muri High School, ariko ariyo narangirijemo. Natangiye gukurikirana irushanwa rya Miss Rwanda muri 2020, ariko n'ubundi nari nsanzwe ndikurikirana ariko atari cyane mwa 2020. Mfata icyemezo cyo kwiyandikisha muri Miss Rwanda ni igihe byari bitangiye kwiyandikisha. So ngiye kwiyandikisha, noneho nsanga ntabwo nari ndi mu rugo, nsanga nyine nibagiwe amadokima yanjye yo ku ishuri, ibintu nk'ibyo. Mpita mvuga nzaba niyandikisha, noneho nkajya mbibwira abantu nyine akambwira Sheila, ibyo se si ni ibintu byawe nyine mpita mbivamo. Noneho nza kubona ikiganiro bari kuvuga kuri Miss Rwanda n'ibihembo bazatanga, mpita mvuga niba abandi barabikoze why not me, nanjye mpita nyine mvuga ngo reka mbikore. So igihe nari nkimara kwiyandikisha mu irushanwa rya Miss Rwanda, umuntu wa mbere nabibwiye ni mama wanjye. Ahita ambwira ati bikore, ni byiza, ugerageza amahirwe yawe ntawamenya. Abandi bose narabibahishe uretse mama wanjye na sister wanjye. So abandi babimenye kuri auditions twamaze gupasinga barabyishimira. So nkibimenya ntabwo byanteye ubwoba, ahubwo naravuze wow this is good, cause ntabwo tuzaba dufite ubwoba, ntabwo hazaba hari na audience. So nahise numva ari ibintu bishimishije. Umunsi hacaho amashusho y'uko auditions nyine abantu bapasinze mu rugo rero, kuko ko ari njye na mama wanjye twari tubizi na sister wanjye. Sister wanjye yari aryamye nyine avuga tumva ubirebe wenyine nyine umbwira ko akajya akomeza mbese wapasinze ntabyo nzi. Noneho bari batangiye gusoma amazina mpita numva ngize ubwoba bwinshi nyine, kuko numvaga abantu 416, abantu 37. Numva birakomeye. So ngiye mpita njya koga mbwira mama wanjye, namubwira rero ukomeze urebe nyine. So amaze gucamo abantu benshi batangiye kumpamagara nyine nkavuga ha Sheila bagiye kukubwira yuko watsinzwe nyine ngira ubwoba. And then nsohotse mama wanjye arambwira ngo natsinze. Irushanwa rya Miss Rwanda ikintu cya mbere izamfasha ni ahantu kuri ama opportunities menshi, kubera yuko niyo utayitsinda hari ama opportunities menshi uboneramo, hari ibintu byinshi wigiramo, hari abayobozi benshi muhura bakagenda bakwigisha ku bintu byinshi bitandukanye. So ndumva niyo ntaritwara hari ibintu byinshi nzakora muri iri rushanwa. Namutse negukanye ikamba rya Miss Rwanda, abanyarwanda banyitegaho byinshi. Ngendeye kuri project yanjye ni agriculture modernization. So muri proje yanjye nzafasha urubyiruko kwisanga mu bintu bya agriculture, kubera yuko ntabwo bari basanzwe barwisangamo, kuko abantu wese baba bumva yuko ari ukujya mu guhinga ukagenda ukafata isuku ugahinga. Ariko through agriculture modernization njye nzafata kuri irrigation cyane. So muri irrigation hakoresha amamashini. So urumva urubyiruko rwinshi ruzisangamo, kubera yuko hari aba mechanics bakora mu by'amamashini, hari abasanzwe badafite akazi bazigishwa gutwara ayo matractors, hari abari bari basanzwe nta kazi bafite bazigishwa kuzaza babimobilizing. So I think urubyiruko rwinshi ruzisanga muri iyo project yanjye. Kandi urumva yuko iyo turi mu gihe cy'izuba ntabwo abantu batera amacrops yabo nyine, ntabwo batera barasarura. Ako muri project yanjye yaba muri dry season yaba muri wet season abantu bazaza batera, urumva yuko biza doubling the yield u Rwanda rwari rusanzwe rubona, tubone inyungu nyinshi, tubone n'ibyo ku exportinga hanze, hamwe n'abanyarwanda muri rusange ubukungu buzamuke. Impano banyitagaho, impano ni nyinshi. Mfite impano yo kuvuga kuganira n'abantu. So umuntu wanyinspiye cyane muri Miss Rwanda, umu miss watambutse wanyinspiye cyane nyine kurusha abandi ni Miss Jolly. Impamvu Miss Jolly yanyinspirinze ni ukubera yuko ari very hard working. Mu buzima busanzwe nta muntu ngira w'icyitegererezo. So numva yuko njyewe ari njyewe nyine ugomba kwitiramo ukuntu umeze, nta muntu numva ufite w'icyitegererezo. Kwa amazina nkunda kumva cyane cyangwa kwitwa cyangwa kwita so hari umushuti wanjye nyine mugufi, so nkunda kumwita Shorty. Rero iyo ndi kubimwita mba numva ari ibintu bishimishije, ndumva ari iryo ngiryo. Andi ni twa baby twa bu, urumva nta muntu twanga. So ikintu nanga mu buzima ni ukubura abantu nkunda.
urumva hari igihe ukunda abantu ugasanga arapfuye, ugasanga ntimugikomeje ubucuti bwanyu. Ibyo bintu birambaza cyane. Icyo nshimisha kurusha ibindi mu buzima ni ukugera ku bintu ushaka. Iyo ngeze ku kantu niyo kaba ari gatoya nyine navuze uyu munsi ndabyuka njya ahangaha ngaruke neza, iyo bibaye ndishima. Kuva navuka ikintu nshobora kuba nicuza, ntabwo mvuga ngo ndacyicuza, ariko nyine bijya bimbangamira. Urumva nyine nko muri primary tuba twarize mu Cyongereza gusa, iyo numvise abandi bantu bavuga Agafaransa nyine numva ari byiza, ariko ngiye kuko ntakize nyine kandi igihe cyararenze nyine numva ari bibi, nasubira inyuma nkacyiga. So ikintu numva nishimira kuba naragezeho ku myaka yanjye, ntabwo ari ibintu byinshi cyane, ariko nyine hari ibintu byinshi nagiye nacivinga. For example nkiga nari umuprefect, nari umuyobozi nyine w'abandi. Hari ibintu bya debate byinshi nagiye njyamo, nagiye mbona amasertifika. Hari ibintu bya public speaking byinshi nagiye njyamo, kandi na hose nagiye ngerageza kugera kure, yandi ubu ari ibyo nishimira. So ikintu kingira busy mu gihe ndi free, akenshi ni movie. Akenshi nkunda kuba ndi kureba movie, cyangwa iyo ntari kureba movie hari igihe mba numva nshaka nko kwandika utuntu nyine turi personal, wenda ukuntu numva meze muri iyo minsi. Kuko nagiye mbona utuntu twinshi nyine tuvuga kuri mental health, nanjye reka nisuzume niba nta kabazo naba mfite, nyine nkandika utuntu nkaza gusubiramo nkareba. So movie igezweho kuri njyewe nkunze muri iyi minsi ni All Americans. Umu actor cyangwa umu actress nkunda ni muri iyo All Americans harimo umuhungu witwa Jordan Baker. Abantu bashobora kunshyigikira mu irushanwa rya Miss Rwanda ni ukuntora, kwandika Miss ugasiga akanya 16, kuko niyo nimero yanjye, kohereza kuri 15 25, hamwe no ku gihe.com ubona izina ryanjye Mugabe Sheila 16 ugatora.